Yes, ndagusuhuje nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vili Frank nkuko bisanzwe nagarutse mu makuru yihutirwa cyane mu makuru asanzwe nsanzwe mbaha ntabwo njya mbatenguha ndibaza ko amavideo nayo murimo murayareba ibiganiro bisanzwe by'amavideo nabyo murimo murabikurikirana ndabizi ni byiza cyane ko dukomeza kujya tubana muri byose abakunda audio bakazumva n'abakunda amavideo nabo bakayare ba. Ni ukuvuga ngo rero kano kanya hari abantu twagiye tuganira ku kibazo kirya audio abanyamakuru batandukanye hari abo twaganiriye bamwe bavuga bati nta mugabo udatereta yewe buri mugabo wese ashobora gutereta bitewe n'icyo ashaka ku mukobwa. Ni ukuvuga ngo mu biganiro twagiye tugirana n'abandi banyamakuru bagenzi banjye ni bimwe muri ibyo ngibyo ngiye kubumvisha mu biganiro twagiranye bitandukanye buri umwe afite uko yumvise iri audio afite n'icyo bafite n'icyo bavuze kuri Prince Kid bafite n'icyo bavuze kuri bariya bakobwa baba Miss Rwanda bagiye batorerwa kuba banyampinga b'u Rwanda. Reka mbareke mwumve kuri audio twagiye tuganira na bamwe mu banyamakuru bamwe ntibagiye bivuga na bamwe ntibifuze no kumvikana bavuga amazina yabo niko bimeze n'uburenganzira bw'umuntu kumvikana. Reka dukurikirane iyi audio mwiyumvire namwe icyo abandi banyamakuru nabo babivugaho kuri iki ishu kuri ishu ya Prince Kid ndetse n'abamisi. Ni Vili Frank nuva aho ngaho duwe subscribe noneho twibanire mu biganiro bitandukanye hano kuri Rwanda Paparazzi TV. Musa. Yo. Nimezuri. Niko. Nigo fresh, fresh. Ah. Nijibiwa zawa menye nijibi. Yee, na kumeni. Ura ura kumeni, mezutu, mezute kubuche, seko, show busy ya lai. Ewa, nivyo mna mahoro kabisa. Dani turis. Wawi turis, ura honga uumba makuru, utanama na marinki. Ni mutala muri umuntu w'umusaza bite ubwo buri mu bicura cyacu cyane. Eh ndasishije ryo hari ibintu amazi minsi mugiyemo. Akazi kaba kantwaye. Eh wakiriye uti inkuru ya Prince Kid wumvise ko yasawe muri yombi wa wundi wa muyobozi wa Miss Rwanda wa wundi wa ntuza Prince Kid. Ishimwe. Nta byinshi ngeziho. Gusa najyaga numva nyine bagenda kera kuva kera bigenda bivugwa nyine ngo muri Miss Rwanda ngo habiramo ibintu urabizi yuko na Patikope yigize kubitangaza ejo bundi hari igihe bigize kumuvanamo muri timu igihe ya postingaga avuga ko ngo amabanga yose agiye kuyashyira hanze kiriya gihe nawe ndetse mvuga ni Patikope nta yahe mabanga agiye gushyira hanze ariko hari n'ubundi witwa Byansi wo kuri Royal FM nawe yari yapostingeho yigeze gupostingaho kuri ibyo bintu nyine bya Miss Rwanda abantu baramusimbukana bavuga abantu b'abasesenguzi bajyaga bagenda babivugavugaho bose bagenda babivugaho bumva babivugaho ariko mbega babivugira mu matama na 2016 wari nuza nabonye izo statement iri gucasara y'umugabo bita Eliel Sando ukora ibintu by'amavideo nawe ngo yari manager nawe w'umumisi nawe hari aho nabonye bari kubivuga bavuga ngo Eliel Sando nawe ngo nta kintu mupfana nta nubwo muzi kabisa ni ukumubona gutyo Eliel Sando twabanye muri game hagati mu gihe cya Patikope Kejon Asa bose abo twabanaga muri Asa nawe se Asa burya muraziranye Asa burya abo bose twari turi kumwe mu gakino Asa uririmba gospel n'uriya na Decat bose twari turi muri ntuzi imwe mani muri game mu gihe kimwe aho ngaho dutwika twimanukira nkahatwitse kuva kera kabisa mu game muyimaze n'igihe
Ndise uramuvuga ikumusazo. Yo na byinshi namuvuga ho. Abakuru avuga ko uriya witwa Nuza Elisa nawe ngo yabamuteye inda makuru arimo aracika. Ngari Prince Kidde se. Inzigo sawe nda n'ibicikana rwose. Bishobora kuba ari ibihuha cyangwa se atari ukuri. Buriya reka tutegereze turebe iki nkiko zizabivugaho. Ariko ntabwo bamushinja Elisa. Ntano kugeza ubu ntawe uramenya neza neza. Ariko no kugeza ubu ntawe uzi nimba koko yarabikoze cyangwa atarabikoze. Ntawe uzi nimba yarabikoze cyangwa atarabikoze. Niyo mpamvu numva ko buriya niba namara kubura na wenda aribwo tuzamenya ukuri. Kuko ubungubu ntabwo twapfa kumenya ukuri nyine ntabwo twamenya ngo niba. Ntabwo kuri uwo munyamakuru umaze igihe kinini. Iriya audio se wumvise urayivugaho iki? Iya audio rero. N'ahantu hose nagiye nyumva wenda impamvu nawe nta bintu byinshi nyivugaho. N'abagiye bayandika bandikaga bati dore amajwi bikekwa ko. Umugabo yifuje avuga ati dore amajwi bikekwa ati dore amajwi bikekwa ko ari aya Prince Kid. Ni ukuvuga ngo n'abatangaje ya video ntabwo babizi neza ko ariwe koko. Ariko kuki bashyiramo akantu ko kuvuga ngo barakeka? Nuko nyine batizeye neza ko ari nk'umuntu waba uzi Prince Kid n'undi muntu umuzi si kuri yavuga gusa nyine wenda ni kuri yavuga biriya jwi nibye ahubwo icyo nibaza umukobwa yenda kubera umuntu aba ataraganira na muheto cyane ntabwo wamenya ngo ni muheto cyangwa si we ariko hari aho yacishagamo ariko nabo ntabwo wakeka ko ari bo nyine ntabwo mbizi neza urumva umuntu wafashe odi akajya aganiriza muheto mu izina rye avuga ngo ariko ngo muheto ko ntabwo wajya simbi byose ntanakimeze wisereka nkubaze niriya odi uraseka nk'umuntu ufite ikintu uri guhisha amaso ntiyari nakikubwira urabizi ko n'umuntu urabizi ko kabisa n'umuntu wawe nawe n'umuntu wanjye ntabwo mbizi ntabwo nabura kubibona iriya odi reka tuvugishe ukuri iriya odi ibaye ari iya Prince Kid yenda n'urugero ibaye ko nta hantu harimo aho avuga ngo ngwino muri chambre nk'uko byahwihishwaga ngo yenda tubikore cyangwa se tugire uku yewe nta naho banagaruka no ku modoka bagiye bavuga ngo nayo barayikeka ibaye ariyo buriya iriya audio yahabwa agaciro ko hari ukuntu mbega nk'urugero yahabwa agaciro ko yateretaga hari umugabo udateretsa ubundi mujya gusa wenda ababishinzwe bayisesengura bakumva neza gusa neza nanjye ngo nyisesengure ku giti cyanjye ntabwo ndayumva neza ntuje nturayumva neza njye nayumvise ariko baramutse ari kiriya kizi biki bagenderaho hari igihe bitakunda neza kuko abagabo bose baratereta reka tujye tuvugisha ukuri baratereta kandi ibyo bivuga byinshi biba ari ibintu byinshi bavuga babeshya abakobwa ngo nyine barebe uko bakwigenza genda rwose ibaye ariyo audio yagenderwaho cyaba ari ikindi kibazo kuko kereka niba haba bafite ibindi biziriti yenda baba bagenderaho ntawamenya ntawamenya byo no gutegereza tukarebe mpamagara abantu benshi nk'abanyamakuru batinze mu gakino nkawe n'abandi tukabije tubivugaho numva mbega niba hari ufite amakuru kuri bariya bana gusa ubwo twaganiriye aravuga ati rwose nta mugabo utarya bariya bana ariko ibyo bintu ntabwo aba ari byiza nuko wenda ari kuba gutyo uwo muntu yavuze gutyo ntabwo bikwiye yuko umuntu akoresha ububasha afite akajya kwangiza abana b'abandi nimba nk'umuntu ukunda icyo ni cyo cyaha pe ni icyaha kuko nimba uri umuntu w'umugabo ushobora gushaka umugore mugasezerana byemewe n'amategeko mukajya mubikora
ariko kareka kujya mu kwangiza abandi abana batoye bagifite ya venue si nawe wageze gutya ugata ariko ubundi kutatihembye mu umwe kw'abana bari abana yari abamazemo igihe kubera icyatihembye mu umwe basiyobye makayivamo ngayo kuko tuganiriye wayo reka nkomereze narindi mu kiganiro reka nkomeze akamakuru tuza kugenda tujye ubona turaza kugenda tuyahererekanya twumve sawa wakoze cyane akazi keza sawa sawa.